Bahaye ikaze Madamu Mutesi Scovia umuyobozi w'urwego rw'abanyamakuru b'igenzura RMC yagaragaje ko urwego rw'itangazamakuru ruhangayikishijwe no kuba abanyamakuru bamaze kugira ubunararibonye bava mu bitangazamakuru kubera ikibazo cy'itangazamakuru bidahemba neza abakozi babyo. Ibi yabitangaje mu muhango wo guhimbaza isabukuru y'imyaka 5 Pacis TV imaze ishinzwe. Umuhango wabereye mu rugo rwa Arkiyepiskopi wa Kigali kuri uyu wa kabiri ku itariki 2 z'ukwezi kwa kane 2025. Yagize ati biduteye impungenge kuba umunyamakuru amara gukura agatwarwa n'ibindi bigo. Twifuza ko twakora kinyamwuga kandi tukagira n'icyo twinjiza. Scovia avuga ko gituma abanyamakuru bareka aka kazi bakajya gukorera ibigo bifite serivisi z'itumanaho ari ikibazo cy'umushahara muto uhabwa abanyamakuru, bikaba byatuma bamwe bareka uyu mwuga bakajya gushakira amaramuko ahandi. Yasabye Karidinali Kambanda gukora ku buryo abanyamakuru ba Pacis TV bahembwa neza ku buryo abayikoraho bishimira kuyigumamo ndetse n'abatarayikoramo bagashishikazwa kuyizamo. Ati mudufashe bahembwe neza kugira ngo babashe kubeshaho imiryango yabo. Mu ijambo rya Karidinali Kambanda yavuze ko abayobozi bari kwita ku bakozi ba Pacis TV kandi abakozi ba Pacis TV ari abana beza kandi ari abana mu rugo, kandi ibyo Pacis TV ibonye byose biba bigamije gufasha abanyamakuru kumererwa neza. Ati dusangira ibyo dufite kandi turifuza gukomeza kubaka Pacis TV ibasha kwihagararaho no gutera imbere. Ikibazo cy'ubushobozi buke bw'ibitangazamakuru cyakomeje kugarukwaho nk'igikoma mu nkokora iterambere ry'igitangazamakuru mu Rwanda. Inzego zitandukanye zikaba zisabwa gutanga umuganda wazo mu kubaka itangazamakuru ry'umwuga. Ibi ngibi Karidinali Kambanda yabitangaje kuri uyu munsi ubwo Pacis TV yizihizaga imyaka 5 imaze ibayeho, aho uyu mukaridinali yahaye impano Pacis TV y'imodoka 2 zizayifasha mu kugezaho abakristo cyangwa no kuba bakora kinyamwuga. Kuri uyu munsi w'isabukuru y'imyaka 5 Pacis TV imaze ishinzwe, Karidinali Antoine Kambanda yashyikirije Pacis TV imodoka 2 nshya zizayifasha mu kunoza ibikorwa byayo.